Radio urumuri ijwi rya societe civile nyarwanda ijwi rya buri munyarwanda rikaba ijwi ryawe ndabaramukije mwese turi ku cyumweru itariki 9 ukwezi kwa 7 umwaka w'2023 na gatatu turi ku isaha y'isamo ya 47 ku masaha y'Kigali no ku cyicaro gikuru cya Radio urumuri i Bruxelles mu Bubiligi akaba ariyo masaha turi ndabaramukije rero mbabwira nti muraho murakomeye na mahoro amahoro iwacu amahoro iwanyu niyo ndamukanyo yacu nicyo tubaramukije kuri uyu mugoroba tubabwira tuti amahoro iwanyu kandi amahoro iwacu mwese nkora mutima za radio rumuri ndetse namwe inshuti n'abavandimwe namwe bakunzi ba radio yanyu ariyo radio ya societe civile nyarwanda ijwi rya buri munyarwanda muri amahoro natwe turaho abavuye mu materaniro uyu munsi abariho barayajyamo kuri uyu mugoroba mwese ndababwira ati nimukomere cyane iyi ni radio yanyu ikaba radio ya societe civile nyarwanda tukaba turi kumwe namwe kuri uyu mugoroba kuri uyu mugoroba rero nkuko nakomeje mbivuga cyangwa se nkuko mubibona ku mutwe w'ibiganiro byacu hari ijambo rivuga ngo ese imbabazi z'agahato hari icyo zahindura mu banyarwanda iyo tuvuze imbabazi z'agahato tuba tuvuga kuri bya bintu byiswe gacaca cyangwa se ibyiswe umwe n'ubwiyunge niyo ngingo ndi ukuri uyu mugoroba kandi niyo ushaka ko tuza kurangiza iki cyumweru na cyane cyane tuvuga ku mpamvu zituma umunyarwanda ashobora gufata imbunda zituma umunyarwanda ashobora guhaguruka ngarwane cyangwa zikaba zatuma umunyarwanda akora revolution mu buryo buri difficult kuko ura revolution ishobora gukorwa mu neza cyangwa mu nabi kandi ikozwe mu nabi igira ingaruka zikomeye u Rwanda rukunze kuvuga yuko ngabanyarwanda basabanye imbabazi byarangiye nta mutu nta mututsi nta mutwa uri mu Rwanda uyu mugoroba rero akaba ari byo tugiye kuganiraho ari nabyo tugiye kurebera hamwe ese koko imbabazi z'agahato hari icyo zakoreye abatutsi biciwe hari icyo zakoreye abahutu bashinjwe ubwicanyi muri make nibyo biganiro byacu byo kuri uyu mugoroba ni nacyo cyerekezo cy'ibiganiro byacu byo kuri uyu mugoroba aba rero nagira ngo nkubwire ntuge kure kuko uyu mugoroba dufite umushyitsi ariwe Jean Paul Ntagara turi buze kubana mu gusesengura ibi kusesengura iyi ngingo ntuze kujya kure rero hari n'ibindi byinshi turi buze kugerageza kuba twaganira nawe mu bumenyi cyangwa mu bunararibonye no mu gihe amaze akorana n'abanyarwanda
n'ibitekerezo bitandukanye ari buze gutanga ndetse n'ibibazo byanyu mwebwe abakunzi ndetse n'inkora mutima za radio urumuri mwese muri buze kuba mubashobora kubaza hanyuma umushitsi wacu akaza kubisubiza ni mukanya gato rero mukanya gato ya rwose ku masaha yacu asanzwe akaba ari buze kuba ari muri studio za radio urumuri iyo mvuga Jean Claude mubabare Jean Paul Ntagara bamvuze wari PM muri gouvernement ya ikorera mu buhungiro cyangwa se guverinoma ya Padiri Nahimana uyu mugoroba rero akaba ariwe turi buze kuba turi kumwe nkuko musanzwe mubizi ko ari umwe mu bantu bafite ubunararibonye ndetse n'ubusesenguzi mu bintu bitandukanye ataraza rero cyangwa tutaringira kuri iyo ngingo mu nyemerere ko ari ku cyumweru ndamutse abanyarwanda bose aho baherereye ndamutse abaturanyi b'abanyarwanda abumva ururimi rw'ikinyarwanda ndetse mbifurize n'icyumweru cyiza abari mu gusubira mu abariho barabyuka bajya mu gusenga cyangwa bageze hagati mu materaniro mu matorero amwe namwe yo muri Amerika n'ahandi reka mbatura aka karirimbo ka Sergeant Robert Bucyana yandi Bucyana yandi Major Robert Chicago, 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 Chic
Damati Mash, Kizito Mihiki Mash, Karasiri Mash, Johnny William Mash, yeah. Radio urumuri ijuri ya societe civile nyarwanda ijwi rya buri munyarwanda rikaba ijwi ryanje rikaba n'ijwi ryawe nkuko rero twabamenyesheje muri uyu mugoroba tukaba turi ku cyumweru itariki ya 9 ukwezi kwa 7 umwaka 2023 tukaba tugeze ku isaha isa 2:02 ku masaha ya Kigali mu Rwanda ndetse ni Buruseli mu Bubiligi ku cyicaro gikuru cya Radio Urumuri. Mushiti wacu nkaba mubona muri studio ariko akaba ataragerageza kuba yashyiraho amashusho ndetse na mikro ye ikabifunze akaba kiri aritegura ariko mu gihe kiri aritegura nkaba naba ndababwira ntese koko agahato imbabazi z'agahato hari cyo zigeze zimarira abanyarwanda. Ibi rero tukaba turibuze kubitwarira hamwe n'umwe n'ubwiyunge kuko imbabazi z'agahato nizo bakunze kwitwaza mu kuvuga yuko izo mbabazi ngo arizo bumwe n'ubwiyunge abanyarwanda babonye. Ushakoze gutanga ibitekerezo byawe ariko ku ruhande rwanjye nsanga bimwe mu biranga imbabazi harimo kuba imbabazi ziva mu mutima wawe wowe ubwawe. Nabonye abantu bamwe bagiye bagerageza kuvuga ku mbabazi sinzi nimba video nyifite imbabazi icyo ari cyo. Imbabazi ntabwo ari ikintu utoragura mu muhanda nguze ukibwira abantu cyangwa ngo uhatire abantu kugirana usabana imbabazi ngo aho ngaho nono umwe n'ubwiyunge bube bubaye. Turaza kugendera hanga reka mbanze tubanze twumve nk'iri jambo ry'uyu mupastori witabye Imana nyakwigenda Theogene. Yakoba yapfaga nibwo bahagurutse bajya gusaba imbabazi uzaharanire guhabwa
nagira ngo ubanze wumve iri jambo nkora mutima ya radio urumuri turi kumukuru uyu mugoroba namwe inshuti za radio urumuri iri jambo ni jambo Théogène yavuze nk'umuntu wacitse ku icumu rya genocide yakorewe abatutsi avuga ku mbabazi kuko nabibamenyesheje ikibazo gikomeye FPR ifite ndetse nabambari bayo ni iki ngiki no kumva ko imbabazi yahati abanyarwanda gusaba arizo zazanye ubumwe n'ubwiyunge mu mivugire yayo no mu mitekerereze yayo iyo bavuga ubumwe n'ubwiyunge bakwereka ko abantu ngo basabanye imbabazi ariko izo mbabazi nta numwe wigeze azigiramo uruhare nk'uko Théogène yabivuze yavuze ati bene wabo na Yakobo imyaka yose babaye Gosheni yakoresheje ijambo rya Bibiliya imyaka yose babaye Gosheni ntibigeze bemera yuko Yakobo yabababariye kugeza Yakobo amaze gupfa babona kujya gusaba imbabazi kuvuga imyaka irenga 87 bari bazi ko bahabaye kubera se wabo akaba ari nacyo uyu munsi abantu benshi bashobora kwibazaho bavuga bati ese izi mbabazi z'agahato nizo zazanye umwe no bwiyunge reka rero ne kwizima mu magambo kuko umushitsi twari dutegereje yamaze kugera mu cyumba cya studio ya radio urumuri mbanze mwakire maze mwumve nakajwi kiwe nimara kumva akajwi kiwe dukomeze ibiganiro byacu ndakuramukije bwana Jean Paul ndakusuhuje nawe Ben Mugisha ndetse nkasuhuza n'abakunzi ba radio urumuri bose mbifuriza kuza kugira ikiganiro cyiza ndasuhuza rero n'abanyarwanda bose muri rusange baza gukurikira iki kiganiro kuri onde za radio urumuri tukaba twizeye ko turi bugire ikiganiro cyiza mukomere cyane rero yego ndizera ko iyo muri muri amahoro mudafite imvura nk'iyi wacu oya dufite ubushyuhe bwinshi cyane hano harashyushye harashyushye cyane mugerageze mutugabanyirize kuko hano imbeho iratumaraho bukera imwihangane yego ya kuri uyu mugoroba ndibaza ko abanyarwanda benshi barakuzi ntabwo uri mushyashya mu maso y'abanyarwanda kandi ndizera yuko ibitekerezo byawe ari ibitekerezo umuntu yashingiraho imyaka maze nkumva ibitekerezo byinshi utanga byo kuba umunyarwanda yakwiciza kuba hasi y'agahato cyangwa kugendera ku bitekerezo by'undi muntu kandi afite igihugu kiwe muri make aho jyewe niho kenshi nkubonera ni naho nkumvira muri iyo ango niho nkubona iyo uvuga iyo uganira nakubonye muri iyo ango igihe cyanjye kinini nubwo abandi hari ahandi nabo baba bakubona nubwo hari ahandi baba bakumva ariko jyewe mu nzira yanjye yatumye ngutumira ni uko harimo iri jambo rivuga ngo n'icyo abanyarwanda bakora kugira ngo biyambure agahato rero kuri uyu mugoroba tukaba dufite umutwe w'ijambo uvuga ese imbabazi z'agahato zageza abanyarwanda ku bumwe n'ubwiyunge akaba ari ikibazo nashyize kuri platform kandi tukaba ari nacyo tugiye gutangiriraho nkubaza ese imbabazi z'agahato iyo mvuga imbabazi z'agahato ntangirira kuri gacaca yabaye mu Rwanda abanyarwanda batari bagezemo uruhare nkajya kugusaba imbabazi muri za gereza abanyarwanda batagezemo uruhare nkajya no ku mbabazi Kagame avuga ko yahaye Victoire Ingabire ndetse na Paul Rusesabagina nta ruhare bazigizemo kuko ntabwo nibaza ko Paul Rusesabagina afashe ikaramu n'urupapuro yandikire Paul Kagame amubwira ati nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame ndakwinginze ibyaha nakoze byose bimbabarire rwose umbabarire mve hano nkure muri gereza sinibaza ko iyo baruwa nubwo hari yasohotse berekanye ariko muri statement
muzee Paul Rusesabagina amaze iminsi akora maze iminsi mbona ko ntabyo yigeze asaba. Noneho hakabaho icyo nise imbabazi z'agahato zibise imbabazi zitwara abantu ngo ku bumwe n'ubwiyunge. Rero ni muri uwo murongo tujye kugenderamo kuri uyu mugoroba nkubazane se imbabazi z'agahato zageza abanyarwanda ku bumwe n'ubwiyunge. Ngo urumva reka mbanze na gushimire kandi no kuri uwo muhate wo gushakisha ikintu cyahuza abanyarwanda, ikintu cyatuma abanyarwanda bagira ubumwe bakabana bakabumwe bakababarirana ku byo bahemukiranyeho hanyuma tugatura twese hamwe mu gihugu kimwe. Ndumva nagushimira kuri iki kiganiro nyine wateguye kuri iki cyumweru. Ngarutse ku kibazo cyawe rero uti mbese abanyarwanda imbabazi z'agahato zatuma abantu bagera ku bumwe. Urumva ikintu cyose cyiswa agahato ntabwo kiba ari cyiza, ni ukuvuga ko uragihatirwa. Ubongeho agahato nyine imbabazi z'agahato nta kintu zageraho, ni ukuvuga ngo uguhatira kuzivuga kuzisaba ababifitemo inyungu, wowe ubihatirwa nta nyungu ubu ubifitemo, n'ubu uzisaba nta nyungu abibonamo kuko wowe uzisaba ntabwo uba wabikuye ku mutima. Abafite uzisaba afite abandi babimuhatiye bakamuhatira kuvuga bati genda usaba imbabazi kugira ngo tugere ku nyungu runaka, kugira ngo tugere ku bipimo runaka. Mu mihigo niba twahize ko tugomba kugera ku gipimo runaka cy'ubumwe bw'abanyarwanda, ubwo tugomba kuba twabyerekanye tukerekana ko hano mu Rwanda, hano mu karere k'iwacu hari abaturage runaka basabanye imbabazi ndetse banabanye banaturanye banagize gute. Ibyo byose ni politike za leta ariko ntabwo bishobora kugera ku bumwe bw'abaturage cyangwa abanyagihugu bubaba bashaka koko ubumwe nyabwo bwo kubana ku mbabazi kubahemukiranye. Mu gishare gade katwo kujya no kure mu bintu by'ibyaha bikomeye nk'ibyo bya genocide, tujye ku byaha bisanzwe. Ubu ngewe nguhemukiye ugakomeza kwinangira nkakomeza kwinangira, noneho hakaza undi muntu akambwira ati jyewe nkutegetse, wenda tuvuge iki gihugu mbamo cya Canada, bakavuga bati kugira ngo ukomeze kuba hano kugomba gusaba imbabazi mugisha, jyewe nkaza nkikubita hasi imbere yawe nti mugisha mbabarira rwose naraguhemukiye. Mu by'ukuri imbabazi ntacyo ziba zimaze, ari njyewe wazisabye ntagomba fungutse ku mutima ngo numve icyaha nakoze, ari wowe wazisabwe nawe ukomeza kwibaza utari kubura Jean Paul n'ejo twongeye tugahura ntiyampemukira kubera ko ibyo nakoze nabitegetswe n'abandi. Tugomba rero gutekereza ku kintu cyose kiswe agahato, yaba n'izo mbabazi ntabwo gishobora kugera ku bumwe bw'abaturage, ku bumwe bw'abanyagihugu. Uti ntabwo imbabazi z'agahato zishobora kugeza abanyarwanda ku bumwe n'ubwiyunge kubera ko ikiswa gato cyose ntabwo kiba kivuye ku mutima ahubwo kiba kivuye kuri ka gato. Urakoze cyane. None wakwibaza utese ko mu Rwanda nk'uko ubizi n'abanyarwanda tuve no mu Rwanda nk'uko bivuze tuze ku banyarwanda, imibereho y'abanyarwanda mu gihe umaranye nabo uyibona uti, cyangwa imibanire y'abanyarwanda mu gihe umaranye nabo uyibona uti? Abanyarwanda bo hanze y'u Rwanda cyangwa bo mu Rwanda, kuko hose narahabaye, yaba mu gihugu imbere narahabaye, yaba no hanze yacyo. Urashaka ko mbitandukanya? Reka dutangire ku banyarwanda bo hanze y'u Rwanda. Bo imibanire y'abanyarwanda bo hanze y'u Rwanda isa nkaho iri mu byiciro bigiye bitandukanye bitewe n'inyungu abantu bagiye bafitanye. Tuvuge niba duhuriye kuri radio Urumuri tugomba kubana, kuvugana, gukorana kubera ko duhuriye kuri radio Urumuri. Uzabirebe kenshi iyo za nyungu twaduhuriyeho wende zo kuri radio Urumuri zitandukanye
wa muntu mwatandukanye kugira ngo azongere kukuvugisha biba ari hamana biba ari ikibazo gikomeye usanga rero imibanire yacu kwebwe nk'abanyarwanda bari hanze ari isari ni nkaho ari ntayo duhura ruko duhujwe n'ibintu runaka cyangwa tugahura ruko duhujwe na za famiye niba hari imiryango yacu yageze hanze ugasanga abantu bibumbiye muri iyo miryango yabo mito cyane niba ufite mukuru wawe cyangwa murumuna wawe cyangwa mama wawe cyangwa nyoko wanyu waje hanze akaba ariwe mushobora kuba mwavugana akaba ariwe mushobora kuba mwabana wenda ubwo turaza kugera no kukituma bigenda gutyo kuko hari impamvu nyinshi zituma abanyarwanda bo hanze batabana batumvikana badashyigikirana bakora ibintu ukaba uzajya kubibona n'ibimenyetso byabyo birahari aho usanga abana b'abakobwa tuvuge b'abanyarwanda kazi barimo kwishakira abazungu abagabo b'abazungu suko nta basore b'abanyarwanda bakeneye abakobwa bakeneye kurongora ahubwo b'abasore b'abanyarwanda nabo ujya gushaka ugasanga barashaka abanyamahanga mu bihugu bagiyemo ugasanga umuntu ararwana n'inyungu zo kubona kugira inshuti z'abanyamahanga kurenza inshuti z'umunyarwanda mwene wanyu imibanire yacu rero iragoye cyane ko nyine ngo arimo gishigisha atavura ikindi nuko bitewe n'icyatumye tugera hanze ubwo ngeze mu bituma mu cyatumye tugera hanze hari abantu baba baraje bahunze ibintu bitandukanye abantu baza bahunze ibintu bitandukanye hari abantu baza badahunze baje kwiga baje gukora akazi baje muri misiyo za leta ibyo byose bigenda bishyiramo bariyeri hagati y'abanyarwanda baba hanze kugira ngo bumvikane ikindi ni ubutegetsi bwa FPR ubutegetsi bwa FPR nabwo bushyiramo imbaraga zose zishoboka kugira ngo abantu bari hanze batumvikana badahuza batagira ibyo bemeranyaho kugira ngo uko baratinya bati nibaramuka bumvikanye bakagira ibyo bumvikanaho bazaza kudukura ku butegetsi wala ni cyo navuga mu mibanire yacu iragoye cyane cya gatatu wenda nakongera nyuma y'ibyo bibiri bituma ibyo byose biba n'ubuzima bw'ibihugu tubamo mu buzima bw'ibihugu tubamo akenshi usanga amasaha atandukanye nk'ubu ngubu iwanyu mufite saa tatu z'ijoro twebwe dufite saa munani z'amanywa urumva igihe wowe uri ubyutse njyewe ndaba njya kuryama ikindi n'utuziye imirimo abantu bakora inahangaha ni imirimo myinshi gushaka ubuzima urumva iyo ujuri impunzi uba usize byose inyuma yawe uba ugomba gushaka ubuzima igitunga umuryango wawe nawe ubwawe ibyo byose rero bigenda bibumbira bituma umunyarwanda arushaho kuba solitaire kubaho wenyine kurenza uko yabana n'abandi muri rusange urakoze cyane murambabarira uti kubera impamvu zitandukanye icyatumye ngera mu mahanga n'icyatumye ugera mu mahanga zishobora kuba impamvu zo kuba tudashobora guhuza cyangwa ngo tubane cyangwa se ngo tube twakorera hamwe none se ibyo bibazo byose uko ari bitatu urabona bishobora gufasha wari akantu ushyizemo gato yakavuze ngo arimo gishigisha ntavura ese igishigisha yaba ariyo mpamvu ituma Beni na Ntagara badahuza kandi bafite ubwonko n'ubwenge n'icyo bahunze yenda cyangwa icyabajyanye mu mahanga cyaba ari kimwe hari aho gishigisha ikora cyane gishigisha ishobora kuba ubutegetsi twahunze gishigisha ishobora kuba abandi bantu batandukanye babifitemo inyungu gishigisha ishobora kuba inyungu zidahuye mu mishinga runaka tuba twiyemeje gishigisha ishobora kuba abantu baguteranya babatera baduteranya nge nawe ibyo byose bishobora kuba gishigisha mu mibanire yanjye nawe ikibazo rero kiza kuba ngo ese inyungu zacu tufite muri iki gihe
nge nawe nizi ese ababifitemo inyungu bandi nabaye abadufasha kuba twabana imibanire kuko imibanire yange nawe ntabwo ari imibanire ishingiye ku wenda ku mugore n'umugabo ko hari imibanire itandukanye imibanire yange nawe ntabwo ishingiye ngo wenda dutuye ahantu hamwe ingo zacu zirafatanye tugomba kumvikana mwe nta akarinda mugenzi we imibanire yange nawe yaba ishingiye ku nyungu runaka twemeranyijeho kuturi hirya kuko imibanire nayo igomba gusobanuka ni iyihe mibanire dukeneye kugirana kuko kuba uri hariya bene uri umunyarwanda nanjye ndi umunyarwanda ubwabyo birahagije hanyuma rero iyo duteye intambwe tukavuga dushobora kumvikana dushobora kugira imibanire runaka aho hari ibyo tuba tugiye gusangira bitandukanye rero no kuvuga ngo wenda nshobora kuvangura cyangwa ushobora kumvangura nshobora kuvuga ngo sinshobora gukorana nawe kukuri iki niki kukuri uri yari kiriye ibyo biratandukanye icyo abantu bagomba kumenya nuko uko u Rwanda rwubatse uko ruteye nuko abanyarwanda bateye ubwabyo n'ubumwe n'ubumwe impamvu mvuga ngo n'ubumwe tuvuga ururimi rumwe ubu ndavuga ukumva nawe uravuga nkumva ubwo nibwo bumwe ibindi bihugu byinshi abandi batura bihugu by'ibindi bihugu batagira bakuhura n'ingorane zikomeye icyakabiri beni umuco wawe uko usaba umugeni uko umushyingira uko ubyara umwana uko umwita izina uko umugira gute ni kimwe n'ibyo nkora ubwongeze mu muco uko umuco nacyo ni ikindi kintu kinini cyane kigenda kigira utundi duce dutoya kuko hari abantu bavuga ngo ngo twebwe ngo tubyine ikinimba ngo mwebwe mugashaya ngo ubwo ntiduhuje umuco no umuco turahuje biterwa n'agace urimo agace urimo kawe gatandukanye ibyo mubyina bitandukanye n'ibyo twebwe tubyina ariko ubyina umushayayo iyo umushyize mu mudiho amenya kudiho ubyina umudiho iyo umushyize mu mushayayo amenya gushayaya uwo ni wo muco uzareba iyo nk'abanyamahanga b'abazungu bagerageje kwigana imbyino zacu ububona ari ibintu bitandukanye ari ibintu biri kure bitandukanye ariko umunyarwanda aho ari hose iyo umufashuka ukamushyira mu bandi banyarwanda murajyanirana bikagira injyana rero uburyo u Rwanda rwubatse n'abanyarwanda uburyo duteye ubwabyo n'ubumwe ahubwo ikiba gisigaye ni ukumenya ngo noneho ya mibanire yanjye nawe ishingiye ku kese ishingiye ku mugore n'umugabo ese ishingiye ku buvandimwe ese ishingiye kuba duturanye ese ishingiye kuba duhuje business runaka ese duhuriye mu ishyaka ese duhuriye kuri radio nk'uko nguko nicyo ngicyo umuntu ya specifia ku kibazo cyawe nakwerekana mu nagerageza gusesengura nkurikije ikibazo cyawe uvuga uti ubuse iyo gishigisha niyo ituma nge nawe tutabana gishigisha nazerekanye zishobora kuba ibintu bitandukanye ariko nanone imibanire yanjye nawe igomba gusobanuka kuko ubwabyo kuba turi abanyarwanda twese dufite inkomoko yo mu Rwanda ubwabyo ni ubumwe bwacu ni ubuvandimwe urakoze cyane tumaze iminsi tugenda tubona amatangazo menshi na cyane cyane ministri wahawe kuba ministri w'umwe bw'abanyarwanda n'uburere mboneragihugu mu gihugu cy'u Rwanda avuga ati ubumwe bwagezweho kuri 98% hanyuma akagira ati mu byatumye bugerwaho harimo gacaca harimo ndetse na ndi umunyarwanda harimo yerekanye ibintu byinshi ngo byaba byaratumye ubwo bumwe bugerwaho ese koko bwana Jean Paul mu Rwanda ubwo turaza kugaruka hanze kuko ntabwo nshobora kugenda nakubajije kuko ubu tugiye kuvuga kuri guverinoma ya FPR ariko twibuka yuko wigeze no kuba premier minister muri guverinoma ikorera mu buhungiro ntabwo rero icyo turi buze kukirengagiza kuko abanyarwanda bakugiriye icyizere kandi n'uyu munsi
iyo bumvise uba wumva n'ubundi bavuga bati ariko Jean Paul, ariko Jean Paul, ariko Jean Paul ya gusa buri muntu agira umuhamagaro gye nibyo mwunze kwabwira ndababwiye buri muntu agira umuhamagaro yewe mfite umuhamagaro wo gukorera Imana no kubwiriza ubutumwa bwiza ndetse n'umuhamagaro witangaza makuru nkora natangiye kuri kora ntara naryize kuko mbwira abanyarwanda ko ntago radio murariyo radio yonyine nkoreye radio rumuri yansanze aha muri Uganda nkora kuri Radio West nkora ikiganiro cy'ikinyarwanda cy'umuco kandi nkora ibiganiro kuri Radio El Shama iri ku mpaka wa Uganda na Kenya ntabwo yansanze nta ntakora ku maradio mu 2000 na rimwe nakoraga ikiganiro cy'ubuzima kuri Radio Rwanda kuri RC Huye nkorana na Nzamukoshadije nyuma nza gukora ibiganiro bitandukanye byatangiye Radio Sarus nkorana n'abanyamakuru bamwe bamwe barimo ba Eugene Agayimana nabandi nari buze kudondorera hano amazina so mfite umuhamagaro wanjye wivuga butumwa nkagira n'umuhamagaro w'ubunyamakuru nubwo nagize amahirwe Radio Rumuri ikanyishyurira noneho nkiga n'itangazamakuru bikaba hari aho bingejeje ariko na mbere nari mfite umuhamagaro kuba rero paramia minister hanyuma ariko ukaba ufite iyindi mihamagaro uriya yenda ukaba utari umuhamagaro wawe wari ugiye gufasha kuko ushaka kujya gufasha utari umuhamagaro wawe ntago byaba intandaro yo kumva yuko umuntu yakoze sakirego mu gihe atakomeje gukora ikitari mu muhamagaro we barawe katugaruke mu Rwanda muri gishigisha tugaruke kuri iriya raporo ya Bizimana Jean Damascene ivuga ngo ndabona usa n'ugiye ivuga ko ndabona uhari urahari ingize ngo uragiye gatoya oya ndahari avuga yuko ubumwe n'ubwiyunge byagezweho kuri 99% yerekana ko ndo munyarwanda yabigize mu ruhare yerekana yuko nkiko gacaca zabigize mu ruhare n'ibindi byinshi yagiyerekana ndetse ngo ni igenamigambi rya leta ritandukanye bana ni Jean Paul iyo witegereje mu Rwanda hagati y'abahutu n'abatwa n'abatutsi bari mu gihugu ndabizi ko abantu benshi ntabwo bakunze kubivuga wagira ngo ahari nibyo byakoze ibyaha ariko icyaha cyakoze umuntu ntabwo cyakoze ubwoko iki cyo ndagira ngo abanyarwanda cyangwa nawe wicaye ahangaha tucyumvikaneho ntabwo icyaha cyakozwe n'ubwoko ahubwo icyaha cyakozwe n'umuntu ku giti cye ariko umuntu afite icyo yitwaje nyine yari afite icyo yitwaje yes ntabwo ariko bya ubwo turaza kubigeraho turaza kubisobanura so ngira ngo witegereje hagati y'abahutu abatwa n'abatutsi batuye mu gihugu cy'u Rwanda iyo witegereje koko usanga iyi raporo Jean Damascene ayahaye perezida wa Repubulika Paul Kagame yari ukuri cyangwa iraburamo cyangwa nta nubwo yigeze inabaho ijambo ni ryawe urakoze cyane ndagushimiye kuri icyo kibazo ku bipimo bya Bizimana ni bipimo bipfuye bituzuye bidafite n'ishingiro bidafite nta n'ikintu wabiheraho uvuga ngo ubumwe bw'abanyarwanda ngo kuri 98% ngo bwarujuje noneho ugashingira ku bintu birimo amakosa akomeye nk'ikintu cyitwa gacaca n'ikintu cyitwa ndi umunyarwanda ibyo bintu bigendeye ndetse yewe hari n'ubushakashatsi bwakozwe si ibyo gusa hari ubushakashatsi bakoze inteko ya sena ya presence
ariko nyuma baza gukora ubundi bushakashatsi baza kutubwira ko ngo batangajwe n'uko ngo mu bo baganiriye nabo ngo 16% ngo bifuza ko genocide yagaruka mu Rwanda. Icyo ni ikintu ubugabo bivuguruzaho. Niba muri abo 16% bavuga ko bifuza ko ngo hagaruka genocide, sibye ko nabyo nyine ari imibare ubwabyo utabona icyo uheraho uvuga. Uko ubundi uko ubushakashatsi bukorwa n'ibyiciro byinshi bigenda bikorwa, ni inzira ndende, ntabwo ari ibintu umuntu abyuka mu gitondo akandika. Ubugomba guselection ubuhitamwo abubaza ukabanza ukerekana ibyo uzagenderaho, wamara kwerekana ibyo uzagenderaho hanyuma ugahitamo abuzabaza. Ntabwo ubaza igihugu cyose, ni ukuvuga ngo uhitamo agace gatoya k'abantu cyangwa ahantu uzakorera ubwo bushakashatsi bwawe, warangiza ukabufata bwa bushakashatsi ukabugira ubw'igihugu cyose. Ibyo rero mu Rwanda turabizi neza, nge nawe Mugisha tuzi ko nta munyarwanda ushobora kuvuga ku kintu yabajijweho na leta yisanzuye. Wenda biramutse ari nk'ibintu ubushakashatsi bwakozwe n'imiryango mpuzamahanga, umuntu ashobora gutangira kubyumvaho gatoya akavuga ati bo barigenze, kandi wenda bafite n'ukuntu basobanuriye abantu by'umutekano wabo. Ariko nta kuntu ushobora kumbwira ukuntu Gitifu cyangwa se abantu bavuye muri komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge cyangwa abantu b'intore muturanye usanzwe uzi baza mu rugo iwawe bakaza kukubaza ngo mbese wowe Muhutu ngo wumvikanye neza, wumvikana neza n'Umututsi. Icyo ngicyo ni ikibazo gikomeye cyane. Nkwibutsa ko mu Rwanda iby'amoko kuvuga ngo Muhutu n'Umututsi batemerewe kubivuga, ntabwo bemerewe kubivuga. Sinumva rero iyo bavuga ngo ubumwe bugeze kuri 90 ni ubumwe bwande hagati yande nande, kuko bo bavuga ko nta amoko mu Rwanda yaciwe atagikurikizwa. Ubwo bumwe buri hagati yande nande, aho ngaho niho ugomba kubanza kwibaza. Abakoreweho igenzura ni bande? Abakoreho ubushakashatsi ni bandi? Ikindi kintu gikomeye cyane FPR ijya yibeshyaho ikabeshya n'abanyarwanda n'isi muri rusange, ni ugushaka kwerekana ko ikibazo kiri hagati ngo y'abatutsi n'abahutu bari mu Rwanda gusa. Icyo kintu bagashaka kuvuga bati mbo ibimenyetso byacu dushobora kubishakira kuri abo bantu abiciwe n'abishe baramutse bumvikanye abari mu Rwanda gusa, ubwo bumwe bakabwerekana gutyo bakabisobanura gutyo. Ariko ntago bimeze. Ikibazo cy'abanyarwanda bari mu Rwanda n'ikibazo cy'abanyarwanda bari hanze bagataha mu Rwanda nacyo ntikirakemuka. Ikibazo cya FPR nibyo yakoze nayo ubwabyo, ubumwe bwabyo bushingiye hehe? Abo yahemukiye, ubwo bumwe bwo uzabugaragaza ute? Ibyo bintu byose iyo biteranyije usanga ahubwo abakorerwaho bwa bushakashatsi ari agace gatoya, agace gato. Kuvuga ngo nkanjye wabaga mu Rwanda wabarizwaga mu bwoko bw'abatutsi n'undi mugenzi wanjye wabarizwaga mu bwoko bw'abahutu, ni twebwe turi kureberwaho ubwo bumwe n'ubwinge, ni natwe turimo kwigishirizwa iyo ndi umunyarwanda. Ariko ku bandi banyarwanda bavuye hanze, ubwo bumwe bwo buzabageraho ryari? Ntabwo rushobora gusohora ibipimo bimeze gutyo ngo bya 98% ufite igice kimwe wakoreyeho ubushakashatsi kindi gice ntugikoreho ubushakashatsi. Tubanye dute n'abandi bavuye hanze baje bakaba mu Rwanda? Ese abavuye hanze bo batwumva dute nk'abantu babaga mu gihugu? Ubwo nibwo bumwe. Ubumwe FPR ishaka kuvuga ngo umuntu wiciwe n'uwishe ngo bagire ubumwe, ntabwo bushoboka. Ntabwo bushoboka, ndakubwiza ukuri, ubwo bumwe ntabwo bushoboka. Biriya bafata umuntu wasigaye abantu be barashize, bagafata n'umwicanyi uvuye muri prizo utazi ibintu yabayemo muri prizo, ibyo ari byo ko ziriya prizo twemeranye ko zitunga, ahubwo ari prizo zikugira mubi kurenzaho kubera ubuzima ubamo. Bakabaturanya mu nzu ziri jimere, imwe bakamushyira mu cyumba kiri hariya n'undi bakamushyira mu cyumba kiri hariya. Ni inzu bahawe, ntabwo bari buzange kandi ntibafite aho kuba. Barangiza bagashyira muri raporo bati no aba abiciwe n'abishe barabanye, babanye neza, ubumwe bw'u Rwanda bwabonetse, abanyarwanda babaye. Ntabwo ari byo, ngo ntabwo ari ubumwe. Ni ubumwe bushingiye ku bintu, ku mutungo bwa buri na kubwe haruguru, ushaka kuvuga umugore n'umugabo cyangwa ubw'imitungo abantu basangiye. Ariko ugiye kureba mu mitima y'abariya bantu, ushobora gusanga uriya muntu yaravuze ati ngiye gusaba imbabazi kubera ko muri prizo
bagiyemo bakavuga bati abemera kwirega bakemera ibyaha bagasaba n'imbabazi turabagabanyiriza ibihano bataye ibyo ngibyo iyo babikoze ubwo bahita bavuga ngo ubumwe bwarangiye hari abantu bari batangiye kugerageza ariko FPR bakoma mu nkokora ndaguha urugero rw'umuntu umwe Kizito Mihigo na KMP bari bagerageje gukora uko bashoboye kose ngo bahere mu mizi y'ikibazo bakajya bajya muri prison bakabanza daboro kujya kwigisha abo bantu uko ubumwe uko imbabazi zisabwa uko imbabazi zitangwa uko umuntu ashobora kwanza kwikiranura n'umutima we mbere yo kujya kwikiranura na mugenzi wawe uko ushobora kwikiranura n'Imana ibi nkubwira wowe uri pasteur urabizi ubanza kwikiranura nande mbere yuko utangira kuvuga ngo ugiye gusaba imbabazi ibyo Kizito Mihigo yari yabitangiye bamwica ntacyo arageraho Pasteur Antoine Rutayisire yari yabitangiye bo aracyari mu Rwanda ariko sinzi ko kibikomeza Pasteur Rucyahana akiri muri komisiyo y'umwe n'ubwinge nawe yari yarabishyize wa yari yarabitangiye byo kubasha kubanza kuganiriza abantu kugira ngo babanze biyunge n'Imana n'umutima wabo babanze bace bugufi bururuke kuko prison ntabwo ari ishobora kugutegeka gusaba imbabazi noneho nibamara kururuka babone kugana muri societe y'abanyarwanda babane nabo bahemukiye babane nabo bahemukiye kuko nakubwiye kuko urwanda ruteye nuko abanyarwanda duteye by'ubwabyo n'ubumwe kuko duraturanye uwo muntu namara gutungana mu mutima we amaze gutunganywa amaze kwihana kuza gaturana na mugenzi we atazongera kumwica atazongera gutekereza kumwica nibwo bumwe naho kuza kuramukanya ku musozi ngo abantu baramukanye ngo bahaywa nyimbabazi ngo basangiye ngo wishe n'uwiceye babanye ntabwo biri yari ubumwe nta n'ahantu byagera ibyo bipimo rero byabo bishingiye ku bintu bipfuye kandi hari ibyiciro bikomeye byirengagiza bidashobora gutuma abantu babana nk'uko icyo gipimo cyabo kirigaragaza ngo 98 n'ibindi hari byinshi birengagije ku misozi mu banyarwanda bakagombye kuba baragendeyeho mu gushaka koko ukuri kw'ibibazo nuko abanyarwanda babana ubumwe kugira ngo bugerweho hagati y'umuntu n'umutwa n'umututsi leta ya FPR yakagombye gukora iki bwana Jean Paul ye no ni ikibazo cyiza cyane ariko kandi kinakomeye reka mbanze ngukurire inzira ku murima nkubwire ko ubundi abanyarwanda basanzwe ba rubanda rwa kiseseka abahutu abatwa n'abatutsi nta kibazo bafitanye nta kibazo na kimwe bafitanye ahubwo FPR yagombye kujya gushakira kuko ibintu batwereka mu maso sibyo by'ukuri kujya kwirebera umuturage uri mu cyaro w'umuhinzi ukajya kumubwira ngo umwunze na mugenzi we ngo ubwo igihugu kigize ubumwe nawe w'umworozi cyangwa w'umuhinzi ntabwo ari byo nta kibazo abo baturage bigeze bagira ikibazo gifite bande leta urambaza uti leta FPR yagombye gukora iki leta FPR ikintu cya mbere yagombye guheraho n'aba politiciens les politiciens aba politiciens kubanza daburo kwigisha aba politiciens kubanza gushyiraho politique y'igihugu ituma ubwo bumwe bw'igihugu bubaho ngiki kintu nakubwiye nongera mbigusubiriremo abaturage b'u Rwanda uko babanye uko batuye uko basangira uko bashyingirana uko babatirishanya uko bahana imibyizi n'ubumwe ubwabyo ahubwo gishigisha iva mu butegetsi ubutegetsi rero bwa FPR uko buteye ntabwo butuma habaho ubumwe bw'abanyarwanda ubutegetsi bwa FPR ugiye kubifatira kuri ayo moko bushingiye ku bwoko navuga ko imitekerereze yabyo niy'ubwoko niy'agatsiko ku bwoko bukeya bw'abantu bakeya bava mu bwoko bumwe bava ahantu hamwe bakubaka gatsiko k'ubutegetsi bwabo ibyo rero bituma bwa bumwe budashobora kuboneka kandi ni nacyo kibazo twabonye kuva na mbere y'uko FPR ifata ubutegetsi ubu uyu munsi turavuga FPR kuko ari ifite ubutegetsi ariko hera ku bwa bakayibanda
ukomeze kubgaba habyara imana ikibazo yewe urusha kumanuka gatuje no kubgame ikibazo kiri kuri ako kantu kakaguri nunga kaba ku butegetsi hejuru n'uburyo bubaka nibyo bakora bakabimanura mu baturage bikajya gushwanyaguza ahubwo bwa bumwe bwari busanzwe bwubatse kuko ku Rwanda rwubatse umuco warwo ururimi rwarwo bwabyo n'ubumwe ariko abategetsi baraza bagashaka impamvu zituma barwanira imyanya ku butegetsi bakamanuka mu baturage bakajya gushwanyaguza bwa bumwe bagatangira kumvisha abantu ko atari bamwe bagatangira mugisha nge nawe cyangwa dufashe n'undi muntu tukaba abantu 10 ndashaka kubwira ko uduhagaritse hari ukaza ugahamagara umuntu kamubwira tubwi uriya ni umuhutu uriya ni umututsi uriya ni umutwa uriya ni iki byagorana kubisobanura kubera ko uko tumeze abanyarwanda tugiye tuvangavanze imico yacu abo rero bubatsemo n'imiterere yacu bubatsemo iby'ubuhutu n'ubutwa n'ubututsi bashingiye ku bukungu bw'abantu bari bafite nibo bishe u Rwanda abategetsi b'abanyarwanda nabo baje barabishimangira FPR rero ikintu yakora gikomeye cyane ni ukubanza kuvugurura ubutegetsi ikemera kubaka ubutegetsi gusangira ubutegetsi no kuhindura ubutegetsi ku buryo bujyanirana n'ubumwe bw'abanyarwanda naho ku banyarwanda bo hasi bo rwose ntugira ikibazo nta kibazo bafite barabanye neza ucuruza mu gakinjira aracuruza uhinga mu kugisenya arahinga utwara tagisa twara abanyarwanda bose ufite ubucuzi yacurira buri muntu wese ufite ubworozi yororera bose agakamira bose nta kibazo bafitanye ikibazo kiri hariya hejuru muri kariya gatsiko kari ku butegetsi nkumvise neza uravuga uti hariho agatsiko kari ku butegetsi k'ubwoko bumwe bavuye ahantu hamwe bumva ikintu cyo kimwe ubivuze nk'utsinda nyirabukwe kuko burya kuvuganya ko bukwe mu izina ngo ni umuziro iyo uvuze nka gatsiko k'ubwoko bumwe kavuye ahantu hamwe ubushatse kuvuga iki bwana Jean Paul mbashatse kuvuga nyine agatsiko kari ku butegetsi ako akatsiko twese tubona nk'abanyarwanda iyo ufashe abantu uvuge nk'abantu bavuye Uganda erega nge ndabivuga ntago mbitsina ko kuvuga ngo ndatsindanye nyoko bukwe tuvuge nk'abantu bavuye Uganda ukabagenda ureba mu myanya y'ubutegetsi ikomeye byagiye bikosoka gahoro gahoro ariko mbere u Rwanda muri 95 wabasangaga mu nzego nyinshi abantu bavuye Uganda aribo bafite imyanya y'ubutegetsi kandi abo bantu bavuye Uganda abenshi basangamo ubwoko bw'abatutsi ubasangamo ubwoko bw'abatutsi abo mu gice cy'ubwo bwoko tugendeye kuri ubwo bwoko bavuze bashyize mu ntuza mu marangamuntu yacu hanyuma baje kwiyongeraho abandi bantu bakeya bavuye Burundi abandi bavuye Tanzania hanyuma abari mu Rwanda bo bakaza kugenerwa utuntu duke cyane utuntu dukeya harimo no kubakandamiza ku buryo bukomeye cyane nko kuza Ben Mugisha ubu ngubu uri muriga sinzi ururimi wiga mushobora kuba wiga icyongereza wiga mu cyongereza ariko ibaze ka diplome kawe bamaze kukaguhereza njyewe nkaza nkakubwira nti Ben Mugisha rero ururimi wizemo ntabwo rukemewe gukoreshwa muri iki gihugu yeah I know urumva ni ikibazo gikomeye cyane ubwo wowe njyewe uvuga ururimi nazanye nirwo ruhita rubona akazi ahantu hose umuntu wabaga mu Rwanda wize mu Gifaransa kuza ukamubwira uti Gifaransa ndagiciye haba mu mashuri haba hehe haba mu kazi ubu ngiye kwinjira mu cyongereza ni ukumujomba inkota mu ijosi ni ukumuniga ni ukumubuza imibereho yose kuko ikintu gikoresha nabuciye mu ijambo ntaranabyibagirwa uravuze uti abenshi mu bari muri guverinema bari baravuye Uganda kandi ari abatutsi iyo jambo nararyumvise nkanabyumva buri gihe cyose ariko ngaseka
kuko hari bamwe mu basirikare bavuye Uganda yego ariko atari abatutsi twebwe tubizi no kuwavuye Uganda wese ageze mu Rwanda ngo yabaye umututsi ariko nagiye mbona abantu bamwe nari buze kuvugira ahangaha imiryango yabo tuyizi ari abahutu rumpuke babandi twari tubazi ariko kubera ko muri Uganda nta moko twagiraga nta moko twagiraga wavaga i Rwanda ari umuhutu akaza akagira inka bakamworoza bakagira iki yabaga umututsi gutyo noneho abana babo bavutse nabo bakomeza ngo ari abatutsi urakoze Ben kunyongera ako kantu turaza kukagarukaho ku kintu cyitwa moko y'abanyarwanda ubwo wakomeje kubona ndimo kubisubiramo iby'abatutsi n'abahutu n'iki ariko ubundi njyewe mu myemerere yanjye no muri vision yanjye ya politike ayo moko ntabwo nyemera ndaza rero kubigarukaho ako kantu urakoze kukanyongereraho ndashaka kukubwira ko isaha iyo ariyo yose umuntu bitewe n'ubutegetsi buriho ahinduka umuhutu cyangwa agahinduka umututsi nzi nange abatutsi abitwa abatutsi bari barabaye abahutu kuri leta ya Habyarimana kandi bakaba mu bahutu bagaharwa ubuhutu rwose bakumva ari abahutu kuri leta ya Habyarimana inkota nyizije barongera basubira mu batutsi urumva barongera bisubirira mu batutsi nicyo kikwereka ngo ese ubwoko ushobora guhindura nkuko nshobora guhindura ishati yanjye n'ubwoko rero mu bundi kintu kitwa ubwoko ni ikintu udahindura kandi kitanagukundira kugihindura ntibishoboka ukubonye wese ahita kubona kandi abantu barabihindura bigakunda abantu bagakomeza babibeshya ngo ni abatutsi ni abatutsi cyangwa ni abahutu ni abahutu kandi mu by'ukuri barahoze mu bundi bwoko bivuga iki uko bashingiye kuri icyo kintu batanga moko nta realite nimwe bigeze bakurikiza nako kantu wongeyeho kandi uvuga uti ibugande twebwe nta bwoko twagiraga uwazaga twaramwakiraga abo umuhutu abo umututsi abi icyo ni ikintu cyiza cyane yewe twifuza no kugira za experiences z'ibihugu bibaho gutyo bibaho nta moko ahari bikabaho bishingiye ku baturage babyo gusa bidashingiye ku moko mu bugande hari amoko menshi cyane yesi nabaye ibugande nigeze kuba igihe gitoya gusa ariko ntabwo nabayeyo byo kuhaba ngo njye gucengera menya moko y'abagande na yahe ngo numva ngo hari abagande bari abatoro niba ari abahima niba ari abaki simbizi n'ibindi ayo moko y'ibugande ayo Uganda ifite uyu tuvugana Uganda ifite amoko 62 yemewe na n'itegeko nshinga wara ariko ntabwo bajya gutora ngo bavuge ngo muri ayo moko 32 aragabana ubutegetsi ati bashingira ko umunya-Uganda ni umunya-Uganda nubwo bavuga ngo urumva ngo nimba perezida abaye umuhima vice perezida abe umucyori premier ministri abe umutoro hanyuma inzego zose ba minisitiri habemo abasoga abarugwara abateso oya utsinze amatora niwe ubatsinze rwose iyo ni yo kigekere ya demokarasi yo nade moko yose akamukurikira kanamwumvira rwose ibyo rero ni ibintu byiza cyane ni ibintu byiza kandi si ukuvuga ko nabo hatigeze habamo iby'ubwicanyi nabo bigeze barwana bakicana ibyo byose byagiye bibaho ariko byaje kurangira bavuze bati Umunya-Uganda ni umunya-Uganda ni kimwe kimwe n'ibi bihugu tubamo mba muri Canada hano haje amoko yose y'isi yateraniye hano abava mu Bufaransa abava mu Bwongereza abava muri Amerika abava he iki gihugu cyahanzwe nabo cyaje cyasanga aba autochtone bari basanzwe barabica babigizayo noneho nabo ubwabo batangira kurwana abafaransa n'abongereza batangira kurwanira hanga bararwana kugeza igihe babonye nta kizaba kiza noneho baravuga bati mbo ariko ibi byo kukomeza kumena amaraso haza abantu bita repair fondateur ni ukuvuga ngo abantu nk'abantu bahanze Canada barica bajya inama baravuga bati reka dushyireho charity izagenga abanyakanada ku buryo buri munyakanada wese azayubahiriza niko kubana iki gihugu cya Canada kiri mu bihugu bya mbere bikize ku isi cyiza gikomeye abantu bose bifuza kubamo
babigezeho nyuma y'intambara nyinshi cyane zayo moko yaryanaga hirya no hino. Dufite rero icyizere ko no mu Rwanda ibihozo uvuga by'ibipimo by'ubumwe bya FPR n'ibindi byose ibingibi dufite icyizere ko no mu Rwanda bizatungana FPR yamara kurangira ku butegetsi abanyarwanda bakabasha gushyiraho ubutegetsi bugendeye ku munyarwanda full stop ku munyarwanda apana kuvuga ngo uyu ni umuhutu ngo uyu ni umututsi kandi mugisha ni mwebwe muzabifasha mu banyarwanda wambwiye ko ufite intumbero yo kuba umunyamakuru umunyamakuru ni umuboneza rumuri uri kuri radio urumuri usakaza urumuri mu mvugo yawe ya buri munsi uhereye uyu munsi ukavuga uti jyewe nzajya nigisha abantu kubana nk'abanyarwanda mbigishe kubana nk'abantu byazatuma n'abandi bakomerezaho kurenza ko wajya uhora ushimangira uti gahutu uzumvikana ryari na gatutsi gatutsi uzumvikana ryari na gahutu ibyo bintu ni ibintu twabonye ko bitazashoboka ntabwo abahutu bashobora kuzigera bumvikana n'abatutsi abitwa abahutu koko bumva ko ari abahutu ntibazigera bumvikana n'abatutsi n'abitwa ko ari abatutsi ntibazigera bumvikana ko ari abo kereka niba kwa nko mu bubiri bagasaturamo igihugu kabera akavuga ati gaho ariko ubwo bagisaturamo gatatu kiranga n'iki se nyabusa kiranga n'iki icyo gihugu bya gusaturamo ibice bingana rero uvuze gutyo mpita nibuka hari muri za 2010 aho ngaho hari hatangiye ideoloji yari ivuye mu Rwanda ije mu Burundi kuko muri iyo myaka nari ndi mu Burundi bisanzwe nageze mu gihugu cy'u Burundi 2004 mvuye mu Rwanda mu buryo butari bworoshye hanyuma abahungu bageze Burundi baratubwira bati burero icyo tugiye gukora murakizi tuti turashaka abatutsi bose baze mu Rwanda hanyuma abahutu nabo tubomore bazi Burundi tugabane Burundi ubwo abahutu kubera nkuru nziza ari umuhutu Rwanda ruba rw'abatutsi abatutsi bo mu mugamba bo mu rumonge abo mu rutana abatutsi bo bemwaro abimurambya bose tubatwara i Rwanda hanyuma ibintu birangire abahutu bagira iwabo n'abatutsi tugira iwacu umwana wabimbwiye narasetse ndaseka nawe yasaba amateka wayakuye arambwira ngo urumva ubundi hano hari mu Rwanda ntaha niyo mpamvu hitwa Murundi Rwanda ndabwira rero nuko rero Urundi Rwanda nuko nani nuko hanyuma umwami w'u Burundi yigeze kuba ayoborwa n'u Rwanda ati yes ati namwano ya ntago haruwa yari potingaga i Rwanda yari potingaga muri Congo kuko yari Rwanda Urundi Congo mbiriki ato yatuwe amateka bakwigishije ntago yazi wowe ibyo ngibyo bakubwira ntago ari byo nangana none se umugiye kubigenza gute abahutu nabwenge bagira uyu muhutu urangaho uyoboye twebwe dufite ukuntu tugiye kubigenza ndamureba ndamubwira nti nkamubwira ikintu kimwe ibyo mutekereza si by'Imana itekereza Imana yaremye umurundi imuremera mu Burundi ari umurundi irema n'umunyarwanda ari umunyarwanda agomba kuba mu Rwanda hanyuma ibagira umuntu umwe yego obafite amaraso amwe bafite bateye kimwe ariko bidasobanura ko Yakobo yashoboraga gutera mwene wabo yamubwiye ati toranya aho ushaka kuba ugende ubeyo nanjye ahanga aho uri butari butoranye niho ndi busigare ntabwo bongeye guterana ngo bajye kurwanira mariba n'ibindi ndabwira rero aya mariba mushaka kurwanira azabazanira ibibazo Jewe nagira ngo ni ibintu byoroshye Jean Paul hashize mu 2011 nagiye kuba muna batangiye kurwanira kare aka ire kari hagati ya Ntega na Marangara na ngira ngo bagabana na za Kigembe aho hasi na za Kibayi hasi aho ngaho u Rwanda rukavuga ngo ni iwacu u Burundi bati ni iwacu
bagiye kurangiza amakarita avuyeyo puma ikava Kigali kazi Ngozi kugasaka ka Nyirarunyonga iyo Burundi nayo igahaguruka Bujumbura bakazana ba injiniya bakicara hariya ku kibuga cy'Ngozi akareba gakarita bakakirirwaho umunsi wose amavuta y'indege y'abanyarwanda mu misoro y'abanyarwanda ari harononekara ayi misoro y'abarundi ari harononekara washira iminsi mikeya ibindi bibazo biraza Kagame agurisha zahabu yo mu kibitoki cya Rugombo ayigurisha umu president ari buvugira hanga kuko barabizi ababesha ngo niwe ahitwa za komibagiwera ahanga ugenda mu kibitoki bubanza mu bice bya za bubanza ahitwa igihanga igice cyegereye igihanga aragurisha pe Uburundi bwicayeho ngaho bugiye kuba buri indege iraje itangiye gupima hejuru bati indege jiti bahamagaye ayo ni amakuru nzi nahagazeho bahamagaye bati twa turiho turapima zahabu yacu twaguza anga bati no aha muri ni mu kirere cy'u Burundi mumanura indege yanyu mu kirere hasi telefone ziravuga zivuze bati hangaha wa muje kwa tare ati no nimba rero twaribeshe tukarenga umurongo mu ndeke jewe mbishure mbagure hanyuma aba bantu ne kubasubiza amafaranga bacukure batireka da kagamati nimba ubyanze rero nkuru nziza ngenge guhangana nawe nta kindi kibazo cyabayeho hagati ya Kagame na nkuru nziza byatangiriye kumabuye nanabivuga byatangiriye kuri zahabu zarenze umurongo bakajya gushaka baka akagurisha zahabu yo ku ruhande rw'u Burundi aho kugurisha zahabu yo ku ruhande rwiwe ibibazo bitangira aho ngaho bati none rero ubu ngubu u Burundi bubu bahutu u Rwanda rubu rw'abatutsi yewe ikibazo gikomeye ejo nabyo ni kwibeshya wabitekereza gutyo yakwibeshya yaba yibeshya kuko nta nubwo abatutsi abo bitwa abatutsi baba i Burundi gusa buse none niyo mpamvu na Kongo bashaka kwanexaho igice cya Kongo se bakakizana ku Rwanda ni none se ibyo yabivugaho Jean Paul ntibabonye ko parlement yananiwe guterana kubw'abazunguzayi ikananirwa guterana kubw'abanyarwanda bariho barapfa ikananirwa guterana kubera Kizito w'umunyarwanda w'umututsi wapfuye mu buryo budasobanutse ikananirwa guterana kubwa Rwigara w'umututsi wapfuye mu buryo budasobanutse ikananirwa guterana ikananirwa guterana ku bibazo by'abanyarwanda ariko abatutsi bo muri Kongo ngo bariho baricwa baraterana n'amafaranga arasohoka bati tuzagura indwaro tunabashyigikire birwaneho ngirango ibyo bintu urabibona kuko ni ibintu biteye isoni biteye ubwoba akaba ariyo impamvu ninjiye kuri uyu murongo w'abatutsi n'abahutu nuko hari uvuze uti biramutse bikomeje bivugwa byazabyara akamunani ariko uyu munsi parlement ishobora guterana ikavuga ati abatutsi bo muri Kongo yirengagije abatutsi bo mu Rwanda we no ubona yuko ari ikindi kibazo 2015 kuva 2014 warabyumvise yuko u Rwanda nirwo rwavugaga ko genocide y'abatutsi giye kuba mu Burundi abatutsi mu Burundi barapfuye barashize 2015 bata abatutsi ariko icyantangaje nuko niyo mbare wateye kudeta mu Burundi yari umuhutu no kibaze ese ibintu bya FPL cyangwa akagakino ka FPL nibyo koko ko atubwiye ngo na gacipe k'abatutsi bavuye Uganda burare niho nakomoye ibi bintu byose na gacipe k'abatutsi bavuye Uganda ariko se nibyo koko abantu bayoboye ruriya Rwanda batubeshe yuko ubumwe n'ubwiyunge bwageze kuri 90% bakatubwira ko abanyarwanda bateye imbere buri munyarwanda wese niba ry'idolari ringahe amadolari angahe ku munsi bakarekana yuko u Rwanda rwateye imbere
nako mubyita ngo nakazu agatsiko nagatsiko agatsiko nako gatsiko kabatutse cyangwa nagatsiko kabantu runaka ndashaka udusobanure kuri iri jambo ko ndi bumvanye igihe kirekire agatsiko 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 urakoze benye bo hari mu kibazo cyabo harimo ibibazo byinshi biteraniyemo kugira ngo wumve neza ingufu zako gatsiko dusubira inyuma gatoya ku butegetsi bwa Pasteur Bizimungu. Pasteur Bizimungu yari perezida w'igihugu ariko ntabwo yigeze yemererwa gukora n'uwari umwungirije. Wibuke ko uwo mwanya wa vice president n'umwanya utarigeze ubaho mu Rwanda n'umwanya washyizweho na FPR igira ngo icungire hafi Pasteur Bizimungu kandi nawe n'umuntu bari barazanye bazana nawe warushyigikiye RPF wari warasanze RPF bishaka kuvuga iki bishaka kuvuga ngo muri izo nyungu zako gatsiko gatoya hari abahagarariye ako gatsiko bigaragaza ari nabo bayoboye igihugu. Ahubwo impamvu navuze ko ibintu byawe bikubiyemo ibibazo byinshi nuko kuvuga ko gatsiko ko ari agatsiko k'abatutsi bitandukanye no kuvuga ko gatsiko gakora mu nyungu z'abatutsi ibyo biratandukanye kure abantu bakunda no kubyibeshyaho. Abantu bakunda kwibeshya ngo ubwo bavuze ko ari agatsiko k'abatutsi ngo buriya n'abatutsi bayoboye barimo gukora ibira bintu byose mu Rwanda. No, ntabwo ariko bimeze. Muri ako gatsiko harimo babahutu, sinzi niba unyumve neza, twigeze kubikomozaho, bihinduye abatutsi. Uzabumva abitwa ba Makuza Bernard, abo ngabo bigeze kuvuga ko bubwabo n'uwitwa Murekezi we yaranageze kure aravuga ati mama yaransambanye kiburya yantahanye mu rugo burya data n'umututsi nubwo mwari muzi ko ndi umuhutu. Urumva hari abantu bari muri na butegetsi baserive inyungu zako gatsiko bakorera ko gatsiko ariko bihinduye ubwo umuntu kandagiye kuri ra ntebe ya premier ministre akenshi batwerekaka ko ari umuhutu ariko ni umuhutu mumvugo ni umuhutu mu byo FPR ivuga no mu byo amasano avuga ariko nkuko nge nawe twabibonye ubuhutu ushobora kubutakaza igihe runaka ukazongera ukabusubirana. Iyo rero ageze muri iriya ntebe ahita yinjira muri rya tsinda ry'agatsiko k'abatutsi bagatangirira rimwe gukoranira hamwe mu gukandamiza ari nabyo abantu bakunda kwibeshya ngo buri ubwo tubonye ngo ministre w'ingabo w'umuhutu ngo buri abahutu ngo tubaye representante. No, azakorera inyungu za kagatsiko kugeza igihe kagatsiko kubwako kamubwiye kati hagarara cyangwa komeza. Noneho reka ngaruke mu Rwanda. Kari agatsiko karaje, ako gatsiko k'abantu bavuye hanze biganjemo abatutsi karaje karavuga kati tugiye gutera u Rwanda ariko urebe muri 8-point program za RPF nta hantu na hamwe bigeze bavuga ko baje kurenganura abatutsi bari mu Rwanda ngo babakure ku ngoyi ya FPR bashinga RPF ziriya ntuza zayo zose zirebe bongeyemo ya cyenda ya nyuma bakizemo ejo bundi bageze mu Rwanda ngo yo kurwanya genocide n'ingengabitekerezo ariko mu ngingo 8 zibashinga nta hantu na hamwe basinya amasezerano ya Arusha ntabwo bigeze bavuga ngo turaje nk'abantu b'abatutsi tuje gukigikira abatutsi hano bavugaga ibyo bavuga bakabivuga ku Rwanda rwose. None ni iki gituma uyu munsi noneho FPR nka FPR iteranye inteko ishinga amategeko ikavuga ngo igiye kurengera ngo barashaka kurengera ngo abatutsi bo mu Burundi nako bo muri Congo. Nkwibutse ko FPR si ubwa mbere igiye muri Congo. Nanone nongere nibutse abanyarwanda ko Laurent Nkunda abo batutsi bo muri Congo bavuga ari iki hari hariya mu Rwanda uriya ntaganda ufungiye irahe yafashwe nande yakoranaga nande niba ari inyungu zabo batutsi bavuga bashaka muri Congo niba banze bahere no kuri abo ngabo. Uwitwa Masunzu warwanye n'ingabo z'u Rwanda muri Congo barwanye bapfiki
ko yari umututsi wo muri Kongo wumva bagiye kurengera igihe cyose leta y'u Rwanda yagiye muri Kongo yigeze irengera abo batutsi hehe ku buryo ushaka kumbwira ngo uyu munsi ngira hagurutse ngo igiye kurengera abatu izi natutsi ni igikoresho FPR ikoresha kugira ngo igere ku nyungu zayo wabyivugiye neza uti mu Burundi batangiye bapfa zahabu bapfa amabuye y'agaciro y'u Burundi ariko FPR ibonye ko intambara igiye kuba nini ihita ivuga iti mu Burundi hagiye kuba genocide y'abatutsi ni kwanga gukunda abatutsi cyangwa nukubeshya kugira ngo igere ku nyungu zayo fata abana b'abatutsi bari mu nkambi za mahama abo ngabo bavuye Burundi bafata bakajyana mu mitwe ya za Red Tabara na za Hehe kurwana muri Kongo babarwanirira ngo biba amagoye y'agaciro hari n'umugaruka izo nyungu ziri hehe ntabwo babonye abana bari munsi y'imyaka 15 barimo kwigisha za Kalachnikov kugira ngo bajye kurwana muri Kongo atazi no arasa akuraho sefu ya rasimbundi kamutarutse akajyana nayo kubera iki kubera ko FPR ntabwo yitaye kuri ibyo ngibyana avuga ngo igiye kubaka ngo ampaya ngo tutsingo ya FPR yitaye kuri kagatsiko k'inyungu zayo n'abampatsi bihugu bayikoresha kuko nubona power ya FPR uzayibwirwa no kubuyibona uyu munsi muri Mozambique ukayibona mu bihugu nka za Haiti ukayibona mu bihugu nka za Sudan ukayibona mu bihugu muri za Central Africa kuba FPR isanga South Africa mu birindiro byayo ubundi buriya Mozambique ni nk'ibirindiro bya South Africa ikayisanga muri SADC ikajya kuyihohotera ikajya kuvuga iti twebwe tuje kurwana anga hamwe bwe ni mubaye muhagaze iki ni imbaraga zituruka hehe mu Bufaransa mu hehe none akanyuma cyangwa kugerekeraho FPR niba ko kwikunda abatutsi ikabivuga ko ishyigikiye abatutsi niko ari bishaka kubaka mugisha FPR igeze mu Rwanda yavugaga iki abafaransa FPR bamaze gufata Rosa Kabuye yakoze diskuru zingana iki zo kwirukana abafaransa mu Rwanda no kuvuga ibibi bakuye no kwerekana za zone tiri kwaze no kwerekana ibiki byo uko bisha abatutsi bakabamara ko bagize none mbwira ubu ngubu ninde nshuti ya mbere ya FPR na abafaransa so ni ikikwereka ko izo nyungu twebwe dushaka kwerekana ko FPR ifite ngo ifite urukundo abatutsi ntazo nakubwiye ngo kuba aragatsiko gakomeye kabo batutsi bitandukanye no kuba basavinga inyungu z'abatutsi kure kandi bikunda kuba no kuba hutu abahutu bafashe ubutegetsi ku ngoma ya Habyarimana bakora nabo akazu kabo bubaka akazu k'abashiru baturuka mu ngoma kwa Habyarimana n'abandi bakeya bagendaga binjizamo nk'uko FPR twabivuze ibikora nayo ariko ntago bigeze basavinga inyungu z'abahutu ngewe nkunda gutanga igero ko iwacu twagenda tugira abantu bita abapagasi bakava kwa Habyarimana akaza ikabutura zaramucikiyeho ataye urugo n'abana be akaza gusaka i Kigali akaza agacumbika mu rugo iwacu bakamuha nk'inzu hanze twarubatse hanze wazaganira nawe neza akakumvisha ukuntu Habyarimana ari nka mubyara we cyangwa ari uwo mu muryango we ari uwo kwa banyina wabo noneho uyu munsi icyo gihe sinumvaga icyo bishatse kuvuga ariko uyu munsi nicyo nibaza ngo kuba umuhutu witwa Habyarimana yari afite ubutegetsi eske wavuga ko Habyarimana yagiriye neza abahutu yafashije abahutu bakagira ku butegetsi fata bita abagoyi uyu munsi bafite nyibibazo na Habyarimana barabo kwa bakanyarengwe ntabwo rero umuntu ufashe ubutegetsi nubwo yabava muri abo bahutu cyangwa yabava muri abo batutsi agatsiko kabo bubaka nagakorera inyungu zabo ku giti cyabo n'imiryango yabo hanyuma abandi baturage bose dusanzwe rwabana rwa giseseka tugapfa kimwe tukagenda kimwe ushatse kuvuga ko wari we wese ufata ubutegetsi mu Rwanda aharanira inyungu ziwe n'inda yiwe nta nyungu z'abanyarwanda abashira imbere cyane rwose cyane kandi ndaterera n'amaso gatoya nzamanuke gatoya ngane ni Burundi birajya gusa niwacu wa mugani turi impanga tujya no gusa
ndetse nashatse no kukivugaho mvuga ko nshaka kugusobanurira ko uwo muntu wiyubeshyaga ngo ufasha abatutsi kabashyira hamwe n'abahutu kabashyira hamwe ngo wenda amahoro yababonetse none se ubu ngubu I Burundi abo kwa Nkurunziza yari afite abanzi bangani ntabwo ari abatutsi yari afite abanzi b'abahutu benshi kuvaho ahindura itegeko nshinga nawe agafata indi manda ya gatatu avuga ko manda ya mbere itari yubahirije ibyo bumvikanyeho mu masezerano yarusha ko agomba gukomeza indi manda abo yagiranye ibibazo nabo nabaye na abahutu uwo niyo mbare wahoze uvuga ni umuhutu bari muri bagatorwasa na abahutu bari muri opposition abo bose ndashaka kukubwira ko nubwo washyira abahutu Habyarimana yapfuye iki na Kayibanda ko bose bari abahutu yaranamuhaye umwanya yaramugize umuyobozi uwo igice cyose washyiramwo uzasangamwo impagarara ahubwo akantu gato gatangiye gukosoka katangira kunyenyeretsa kamuri gatoya ni kwa Kisekedi aho uyu munsi Kisekedi ubona ashaka kurogurupa igihugu cye ngo ayobore atayoboresheje agatsiko nk'uko kwa mu mbutu yabigenzaga cyangwa Rolandi Zire Kabila yasimbuye niho akamuriko muri biriya biyaga bigari gatangiye kumurika wenda byazabera imboni abandi bakuru b'ibihugu n'ibihugu byacu by'u Rwanda n'u Burundi kugira wenda akantu bakora kagaragaza ko wenda batagendera ufasha ubutegetsi akorera inyungu z'igihugu kurenza gukorera inyungu z'agatsiko ke yagize ntago yitaye ku bwoko ngo ni umututsi ngo ni umuhutu no akorera inyungu ze tout simple ubu ngubu ntiwambaza icyo Kayumba akora mu buhungiro afite amasasu munda no mu mugogo naye ayafite kubera iki ntago yazanye na Kagame ntago bazanye ntibari basangiye ubutegetsi ubwo so Kagame araserva inyungu z'iki Karegeya ntiyapfuye ntibazanye aba Rwigara wahoze uvuga ntago bamwishe ntiyabahaye amatabi ya Yesi ntiyabahaye ibintu byose kugira ngo barwane urugamba Rujugiro ari mu buhungiro agira ati ntabwo yaguze imyenda za mukotanya akagira ati akabaha amatabi akabaha ibiki byose byagenze bite ubu ngubu ari hehe ibyo byose ni ikikwereka ngo ako gatsiko ni inyungu zako gusa n'abantu bako niyo mpamvu tukita gatsiko bwana Mugisha nuko tuzi neza yuko nawe niba mufite icyo mupfana nanjye niba tufite icyo dupfana ntibazanyitaho bazita kubari kumwe nabo mu gatsiko kabo kweho ko jyewe nakeneye ko bananyitaho mfite Imana inyitayeho ariko nk'umunyagihugu w'umunyarwanda wemera kuri umunyarwanda ufite ibyo bakugomba bagomba kukwitaho nk'abayoboye u Rwanda ukeneye imihanda ukeneye amashuri meza abana bawe bazigamo ukeneye amavuriro abana bawe bazavurirwamo n'umugore wawe n'imiryango yawe ukeneye ibitaro ukeneye ibintu byose ubakeneye ibintu nk'abantu bayoboye igihugu ntabwo wavuga ngo nta kintu bagomba kukwitaho barakikugomba nk'umunyagihugu utanga imisoro ye ukaba ufite igihugu cyawe ugomba guteza imbere barakugomba demokarasi barakugomba imibanire myiza n'ibindi bihugu duturanye ntabwo dushaka intambara z'indege zizaza kurasa u Rwanda n'ibiki byose ibyo byose ni obligation ku bayobozi b'abayoboye igihugu baba bagomba guha abaturage babo ntabwo mvuga ngo barakigomba ngo baguha amafaranga bakugirire impuhwe bakugirire gute oya bafite ibyo bakugomba nk'umucitizen nk'umunyagihugu w'umunyarwanda nabo nk'abantu bayoboye u Rwanda naho nashaka kuganisha ugomba kuba wa internet yawe igize ikibazo ndabona usa n'uwa freezinze Muvandimwe rero agize ikibazo muri communication hagomba kuba hajemo ikibazo muri internet ye ubwo rero ndatekereza ko
ibibazo nari nabajijwe nagerageje kubisubiza uko byari bikwiriye ubwo ahasigaye turi hanganaho gatoya natagaruka ubwo nanjye ndabasezeraho kiganiro kiraba kigarukiye aho ngaho. Murakoze.